Umusore yasohokanye abakobwa batatu kugira ngo abashe kureba uwo azahitamo amubere umugore. Byari byaramunaniye kuwutoranya, nuko abahereza ikizamini kingana. Yabahaye amafaranga amwe ngo arebe icyo bose bazayamaza. Uwa mbere rero yaragiye, we yiyitaho, ajya muri salon, amera neza, bamwitaho, umusatsi baratunganya, ama maquillage sinakubwira, inzara reka. Hanyuma agaruka kureba wa mugabo, ati: "Rwose nagiye niyitaho, mera neza kugira ngo ndute abandi." Uwa kabiri we rero yaragiye, ashakamo impano nziza, azizanira wa mugabo, ati: "Dore nakuguriye impano, ibintu ni ibyawe, kubera urukundo nkukunda nakuguriyemo impano." Uwa gatatu rero we yaragiye, aranguramo ibicuruzwa, aracuruza, arunguka amafaranga, agaruka kubera wa mugabo, aramubwira ati: "Rero amafaranga amwe nashyize kuri konti kugira ngo tuzabashe kuyakoresha mu rugo rwacu, andi nayakuzaniye hano." Umugabo rero bose baramushimira.